nabuze hagati ya 1961 nyuma ya 1969 nta kindi gitero cy'ingenzi cyongeye horoka mu Rwanda ariko muri 1979 urumva cyane imyaka 10 niga muri Saint-Albert umwana wiga muri Saint-Albert nyuma yanjye ndamwita umwana kobera ko ndamurutaga nari mfite 23 afite 15 araza arambaza atari kumanwe urareba ugasanga tuzaba impunzi kugeza ryari ati njyamo nutekereza cyane usoma jeune afrique ati urabona tuzaba impunzi tukageza ryari cyo gere 1999 hari gihe Zimbabwe yarwaniraga independence Angola yari yarayibonye mu 1975 Mozambique 1975 ikintu cya liberation cyari mu mitima y'aba jeune bose eh ni gihe cya bom marire afrika aririmba afrika unite urumva iyo ambiance yo kwishyira hamwe yo guharanira ubwigenge ya liberation ya kiturimo ndamubwira ntumva rero nkubwira jewe genda abona aho bigeze simbara rwose batwerekeza atoya tugomba gutaha kiriya gihugu ni cyacu tugomba kuzagisubiramo ntese urabona byagenda bite atoya atubuse navukiye mu buhunzi nzabyara abana babaye impunzi n'abazabyara abana babaye impunzi igihugu kiriya haruguru ari icyacu dukomokamo nanye natekereza yarakubajije muri gisubizo pe muri gisubizo ahubwo ubwo hari muri recreation abandi bana baza batwegera akaba ka groupe k'abana bagira nko kuri batanu dutangira kubivuga cyane barasonye nuko turagenda ikintu rero kinshimisha nkikubwira n'abatwumva muri iki kiganiro rwose mbabwire ko byashimishije cyane uwo musore wabimbaza kuzuba ari we General Kazura Jean Bosco mugaba mukuru w'ingabo umugaba mukuru w'ingabo ni wabimbazaga ye nari ndi muri seconde we ari muri 10e yari nyuma ya nk'imyaka nk'itatu seconde ni uvuga secondaire seconde ni ukuvuga ngo akaba gatanu wa secondaire ubushigaje umwe ngo urangize we rero yari nko mu cyo twakwita katiri mu secondaire nuko niwe wabimbaza gutyo tubijya impaka noneho haza kuvamo igitekerezo njyewe na mugenzi wanjye Dr Jean François Munyakayanza twiganaga kwari mu ishuri rimwe turavuga ati ariko sha washinga ishyaka dushinga ishyaka rizaducyura turabiganira Munyakayanza dushinga ishyaka da turyita Molinar Molinar, Mouvement de Libération Nationale du Rwanda. Ariko urumva byabaye ibitekerezo gusa twandika n'amastatu ariko bihereraho ntangaho twagiraga ariko ndakubwira ko ibitekerezo byo gutaha byari biturimo muri 1999 ejo bundi rero nicyo navugaga nti jyewe nageze emosiyo cyane ni ukuri pe General Kazura Jean Bosco bamugize chef d'état major général nange ndi senateri bamuzana mu nteko kurahira imbere ya nyakubahwa perezida wa repubulika nange mpari nahise nibuka ibyo biganiro twagiranye numvise pe nshatse kurira yamarira ya emotion kumubona wa musore wambwira ati tuzataha azamura ukuboko arahira mbona amapete yambaye nanjye nicaye aho ngaho n'abandi badepite n'abasenateri imbere ye numvise mu mutima wanjye avuga nti mana yanjye ibyo FPR yakoze ngiye nyamvuga nkotanyi zabaye ukuboko kw'imana mu bintu byagezeho kuko ntabwo wasobanura ibyo zagezeho n'ukuntu bari bake barwana ingabo nyinshi zibarusha ibikoresho kandi zishyikiwe n'abaturage ariko zigatsindwa zikambuka umupaka zikagenda zigenda zinidodomba zivuga ngo gukubitwa n'utwana abasirikare bavuga kuko inkotanyi bari benshi bari muri bo bari munsi y'imyaka 30 abo kwa Habyarimana benshi bari bakuze inkotanyi barenga 2/3 bari hagati y'imyaka 18 tuvuge na 25 abari bakuze bari ngo gukubitwa n'utwana koko ubwo nibyo bavuga mu kabari bageze i Kigali bavuga ibyabayeho mu Mutara ngo wabonye sha ziriya ngo ukomeze twirukankana ubwana bungana kuriya
umva gafite kimwaro donc nagira ngo muri make mbabwire ko indangagaciro za FPL ni izo ngizo z'umuhate zo kurwanira kuri zo kudacika intege zo guhora buri gihe ugendera ku murongo ukagira discipline abandi baburaga byeri bakakujya ku rugamba kubera ko batabahaye byeri buri musirikare afite icupa rya byeri rya buri munsi abandi ntabyo bagiraga yagendera utugori mu mufuka tuguhekenya harababaye bikomeye cyane ku myaka afite ntabwo najya mu gisirikare ariko umwana wanjye ufite imyaka 25 26 cyangwa 21 iyo basaba ayifite aragenda ntabwo bazavuga ngo ni umututsi ntabwo bibaho ntabwo bazavuga ngo ni umuhutu ntabwo bibaho mu Rwanda bareba icyo ushoboye abanyarwanda bose baribohoye bibohoye iryo vangura cyane cyane bibohoye ivangura ibintu byari byarisha abanyarwanda byivangura mu kazi no mu mashuri nibyo byishye iki gihugu guhabwa bourse barebera ku manota ubu ngubu ntabwo barebera yuko uvuka mu Ruhengeri ntibarebera yuko uvuka ibutare ngo urumunyanduga ntibarebera yuko uri umuhutu cyangwa uri umututsi barebera ko wujuje ibisabwa ahasigaye ukabihabwa murakoze cyane twongeye kubasuza mwebwe mwese tubana umunsi ku wundi mu biganiro byubakiye ku mateka n'umuco w'u Rwanda tuganira byinshi amateka abaruta abantu benshi ariko iyo abakuru bayaganirira batoya cyangwa se abakuru bayaganira ikibi kirimo bagishyira ku ruhande ahubwo bakakigiraho n'abatoya bakumva icyo bagomba kwirinda ibyiza bakabigumana izo mbaraga bakazigumana Nimpamvu rero turi kumwe n'uyu mubyeyi Honorable Senateri HAVUGIMANA Emmanuel tugiye kuganira ku mateka y'u Rwanda nyirizina harimo igice kigenda kijyana n'ubuzima bwe ariko ubuzima bwe nk'uwari uri mu Rwanda n'ubundi bijyana n'amateka y'u Rwanda mubyeyi tubaye ikaze kandi turabashimiye ko mwatwakiriye ya murakoze cyane mu mateka y'u Rwanda turi mu bihe nyirizina bijyana yuhuje amatariki y'ibihe turimo ahura n'inkuru nyinshi twavuga mu mateka y'u Rwanda turi mu kwezi kwa karindwi ku itariki ya mbere mu mwaka w'ibihumbi 2021 ejo bundi ku itariki enye ni itariki yo kwibohora ku Rwanda biza yabaye ku nshuro ya 2027 kuko u Rwanda rwabohowe ku itariki enye z'ukwa karindwi mu 1994 ariko nanone ofiserema mu buryo bw'ubuhanga itariki ya mbere kwa karindwi ni umunsi u Rwanda bivugwa ko rwabonye ubwigenge reka mpere kuri icyo bisobanuye iki u Rwanda rwarigenze koko cyangwa hari imirihe pfundo kugira ngo abato bigire naho ngaho murakoze ni ikibazo cyiza gituma dusobanurira abakiri bato umwihariko ubwigenge bw'u Rwanda ubwigenge bw'u Rwanda bwo ku itariki ya mbere nyakanga umwaka w'1962 bwaje ku bushake bw'abakoloni nibo babutanze umuntu yavuga ko babahaye ku isahani bisahane baravuga ngo si une plateau d'argent bivuga iki bivuga ko nta ntambara yabaye yo kuburwanira nta guhangana hagati y'abanyarwanda n'abakoloni byabaye kugeza ubwo abakoloni batsindwa nkuko byagiye bigenda mu bindi bihugu bakagenda bahunze nkuko byabaye muri Kongo mbirigi bibukaga ubwigenge bwabo ejo ku itariki ya 30 Kamena bo bari bujuje imyaka 61 ejo kuko babubonye ku itariki 30 z'ukwa gatandatu 1960 twebwe rero mu Rwanda Rwanda Burundi niko batwitaga barabuduhaye babuduha ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi mwaka w'1962 aha rero mu bindi bihugu dufashe nk'urugero igihugu cya Mozambique cyangwa igihugu cya Angola n'ahantu hagiye haba intambara yo kwibohora kugeza ubwo umukoloni atsindwa bagafata
igihugu bakakiyobora bakizihiza umunsi w'ubwigenge ejo bundi ku itariki 25 Kamena Mozambique yizihizaga imyaka 46 imaze ibonye ubwigenge kubera ko babonye kuri 25 z'ukwa gatandatu 1975 Frelimo izamura ibendera ryayo abanyaportugali bari barabakoronije bahamaze imyaka irenga 400 baragenda twebwe rero soko byagenze ababirigi barabuduhaye ntago bavuga ngo higeze haba intambara hagati y'abanyarwanda n'ababirigi ngo barasane kugeza ubwo abegi batsindwa bagende amashaka politiki yari mu Rwanda yavutse menshi mu mwaka w'igihumbi 1959 yarane makuru niyazwi ane ariko hari n'andi mato mato atavugwa cyane ariko hari ishyaka rya Parmehutu hakabishyaka rya UNAR hakabishyaka rya Aradere hakaba n'ishyaka rya Aprosom Parmehutu yabanje kwitwa MSM Mouvement Social Mouhutu niryo zina ryayo rya mbere ikivuka muri 57 nyuma reza guhindura izina yitwa Parmehutu bivuga ngo Parti du Mouvement pour l'Emancipation Hutu Aprosoma ikitwa Association pour la Promotion Sociale de la Masse ya Joseph Habyarimana Gitera umunyesavi hakaba n'ishyaka rya RADER Rassemblement Démocratique Rwandais ryari ishyaka ry'abantu b'injuju riruke abize muri groupe scolaire indatwa ibutare biganjemo Abatutsi ariko batashakaga umwami ufata bo bashakaga ngo bita ngo une monarchie constitutionnelle no kuvuga umwami uganje nkuko bimeze muri biri aho by'Uburayi aho ubutegetsi bwose waburi mu ntoki za ministre w'intebe wavuye mu ishyaka ryatsinze mu matora y'abadepite niko bimeze mu Bubiligi niko bimeze muri Suède niko bimeze mu Bwongereza ishyaka ryabonye amajwi mu nteko ishinga amategeko niryo rivamo uwo ministre w'intebe nicyo rero na radiyo yashakaga kubyumvisha abanyarwanda b'icyo gihe ntabwo byari byoroshye kumva ngo bazafite umwami uganje wicaye nta cyemezo afata nta munyarwanda wabyumvaga irindi shyaka rero nyine ubwo narimvuze Aprosoma Radere na Parmehutu irindi rya kane ni Inar yari Union Nationale Rwandaise ryo ryari ishyaka rishyigikiye umwami rikunze umwami rishyigikiye Kigeli wa gatanu ndahindurwa rishaka ko ababirigi bavira mu gihugu u Rwanda rukabona ubwigenge niryo shyaka navuga ko ryari ishyaka ryaharaniraga ubwigenge nk'uko byagenze mu bindi bihugu naho Parmehutu yaravuga ati nekareka iby'ubwigenge tuzaba tubireba hanyuma ntabwo ingenzi dushaka nimubanze mudukize Abatutsi mubanze mudukize ingoma ya cyami bagende ngibyo aho u Rwanda rutandukaniye na n'ibindi bihugu byo muri Afurika byo bwageze ku bwigenge ababirigi rero byarabashimishije urumva bashyigikiye Parmehutu kubera ko itabarwanyaga barayishyigikira Parmehutu abariyo itsinda amatora ya kamarampaka abariyo ihabwa ubutegetsi igitangaje rero kitaraboneka ahandi mu bihugu bya Afurika kabineti ya mbere Kayibanda yari iri mwa minisitiri batandatu b'ababirigi aminisitiri babiri n'abasekereteri d'etat bane b'ababirigi b'ababirigi mwari mwabona igihugu kibona ubwigenge akaba minisitiri akaba ari abakoloni ubwo se urumva nibwo bwigenge rero twibuka uyu munsi ku itariki ya karindwi ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi nicyo tuba twibuka niyo mpamvu usanga abanyarwanda iyi tariki batayiyumvamo cyane utubivugiye iki iyi tariki ya mbere z'ukwa karindwi iheruka kwizihizwa itariki ya mbere z'ukwa karindwi umwaka w'igihumbi 1973 hari ku cyumweru hariya kuri Stade Regional Nyamirambo Kayibanda yari ahari afata ijambo yanarakaye rwose yari amaze kumenya yuko bari bamutegurira kudeta abwira abanyarwanda bari aho ati numvise ko ngo mushaka gukorana kudeta
ngaho se nimuyikore ndebe kuwa kane barayikora hari ku cyumweru kuwa kane tariki ya 5 z'ukwa 7 2023 habyara imana n'abagenzi barayikora urumva niwo munsi wa nyuma independence y'u Rwanda yijihijwe kuri habyara imana yizihiza ya gatanu nyakanga kugeza apfuye muri 1994 Inkotanyi zije nazo zizihiza iya kane umunsi wo kwibohora iya kane nyakanga bivuze iki bivuze yuko umunsi w'ubwigenge nta munyarwanda ubwiyumvamo ntawo ntawo byiyumvamo ntabwo wahindura itariki y'ubwigenge muri Mozambique ngo bikunde umunsi w'ibirori ntabwo wahindura umunsi wa independence ya Angola 11 z'ukwa 11 ngo bikunde ntibishoboka ntabwo wahindura 36 muri Congo Kinshasa ntabwo bishoboka ariko mu Rwanda ubutegetsi bugiyeho bashyiraho itariki bishaki kubera yuko ariyo bumva ko yabagerereje ku buyobozi bumva ko aribwo bagize impinduramatwara ifatika niyo mpamvu Habyarimana yinjiriye ya gatanu nyakanga hanyuma FPR Inkotanyi nayo ikaba yizihiza iya kane nyakanga umunsi wo kwibohora ubwigenge bw'Abanyarwanda rero nyine busigaye twebwe dusigaye tubwumva ku munsi wo kwibohora ukumva ko ubaye umunyarwanda w'ukuri watsinze ivangura watsinze amacakubera yose watsinze ubuhunzi wacyuye impunzi zose ushaka ko abanyarwanda babana mu mahoro mu bumwe bakaba abanyarwanda bakarenga iby'amoko ni amateka yihariye ku byerekeye independence y'u Rwanda nagira ngo mbanze nsobanurire abatwumva reka mbaze ikibazo cy'amatsiko ariko gifite ipfundo ryihariye riri buze kwegera imbere rikagera ku kiganiro nyirizina cyatuzinduye kuri aprosoma hajemo promotion d'oramase hanyuma kuri MSM cyangwa kuri Parmehutu hazamo hutu no muri amagambo yagiye akoreshwa cyane cyane mu gukangurira abahutu kwanga abatutsi no kubereka ko ari bo originaire ari bo benyiri igihugu ari bo mwimerere ukwiye kumenya uko wirwanaho ndetse ukanga banyamuzaho cyangwa se abatari abene igihugu b'abatutsi donc iyo mvugo ya rubanda nyamwinshi na hutu donc iyo egoisme yo gushyira kuri hutu ukumva ko ari ubwoko bugiye kugira favor cyangwa faveri cyo kintu kiza no kwishyaka ari ku butegetsi reka tuvuge côté politique erezemake umusenateri senateri na politique n'undi bari uri kumwe yeah bivuze iki mvugo ya politique kuvata ishyaka ari ku butegetsi rikitiranwa n'ubwoko ni ibintu bibabaje cyane iyo nyito y'ishyaka ishingiye ku gice kimwe cy'abanyarwanda cyangwa ku gice kimwe cy'abanyagihugu ni ibintu bibabaje ariko nta nubwo byabaye mu Rwanda honyine no muri Congo mbirigi bagize icyo bitaga abako association de bakongo yo kwa ba Joseph Kasavubu muri Afrika henshi hagiye havuka ayo mashyaka agendera ku moko mu Rwanda rero nakayibana hari abantu bamugiriye inama bamubwira bati kuraho icyo kintu cyahutu arabyanga ndetse ahubwo uwitwaga bari tazari bica mu mpaka wari mu Rwanda cyaka ukomeye cyane wa Parmehutu we wo mu Ruhengeri arabyerura aravuga ati muzahindura ibindi byose ariko iyo nyito ndabarahiye kuyihindura mugakura Parmehutu yewe keretse hari uzaca hejuru y'umurambo wanjye urumva nta bunyarwanda yiyumvagamo yashakaga ikintu hari ikintu aho kantu kahutu bakiragamo no kugira ngo rubanda nyamwinshi biyumve ko bibareba ariko hariho amagambo mabi yagiye yavugwa nabo barwanashyaka ba Parmehutu bavuga bati abatutsi bayirimwo muri Parmehutu murate igihe donc no kuvuga mwabaye ingaro za muheto mwagiyemo mutabishaka abayirimo murate igihe abavuye mu gihugu namwe murate igihe ntabwo muzakigarukamo kayibona niho bigeze kuvuga rimwe kuri stade inyamiramba muri meeting ya Parmehutu aravuga ngo abarunari bahunze ngo bazajya binjira mu gihugu nk'umunyeshuri wakererewe ngo niwe binjira nyonyomba ko mwarimu atamubona bagenzi babona bakigirayo
akicara bagaceceka ngo nuko n'abatutsi bahunze bazajye bagaruka urumva ikintu u Rwanda rwabuze muri abo bayobozi bashinze amashyaka y'icyo gihe ni esprit national no kuvuga gukunda abanyarwanda muri rusange ukareka kubacamwa ibice kandi ishyaka ryiza rifite izina ryiza burya ryari inara inio national rwandaise mu kinyarwanda baryitaga ishyaka ry'abashyira hamwe imbaga y'inyabutatu nyarwanda umwami rudahego yakundaga gukoresha iyo shusho yuko ari nk'amashyiga atatu yiziko ngo twava mu umwe ntitwarya abahutu bavuyemo abatutsi bavuyemo abatwa bavuyemo ntago tuba tukira abanyarwanda urumva byari ishyaka rifite izina ryiza cyane kandi bikagaragarira n'umubayoboke baryo abantu ntago bakunda kubyibuka kenshi buriya mu mpunzi za 59 itandatu na rimwe amoko yose y'abanyarwanda arimo mu mpunzi zagiye Uganda i Burundi Congo harimo abahutu harimo abatwa harimo abatutsi ibyo ni ibintu abantu babaye hanze tuzi ndabaho urugero rumwe hari village imwe y'umushiha yitwaga buhoro yitwaga ngeruka yitwaga bugogo muri village ya bugogo na ngeruka aho ni umushiha ababaye umushiha badukurikira barahazi muri bugogo bari abatwa gusa hari village yuzuye abatwa abatwa kubera iki abatwa kubera ko bakundaga umwami bari ingabo z'umwami nibo bafataga amacumu bagatera abaporosoma no kuvuga abanze umwami nta nubwo iki gihe parlementari yamenyekana cyane ubwo ndavuga muri za 59 mu kwezi kwa 7 ukwa 8 gutyo babitaga abaporosoma gitera yarakoze propaganda irusha parlementari ku buryo abanze umwami bose babitaga abaporosoma izo ngabo z'abatwa nizo zari milise y'umwami aho rero umwami ahunze nabo bahunganye n'umwami bahungana n'abatutsi abahutu nabo abahutu nuko nabo hari abahutu babanyakuri bareba kure banze gutandukana n'abashebuja kandi babone yuko mu byukuri nta gihugu cy'abahutu gusa kizabaho abanyarwanda bagomba kubana amoko yose yari arimo rero buriya ntago byabatangaza abantu bose abantu babireba babaye hanze bose barebona ko no mu bahungutse baje nyuma 94 ayo moko yose arimo nuko tutakigendera ku moko ntaho byanditse ariko umuntu ajishuje neza usangamwo bice bitatu by'abanyarwanda reka dukora kandi ka ikirisema hari giye nk'abantu baganira cyane cyane abantu bakunda kugaruka ku mateka y'u Rwanda ariko nyirize nabagize nko kuri genocide yakorewe abatutsi bashaka kugaruka ku ntangiriro y'urwo rwango rwakuze pe rukagiraho ruhinduka ingengabitekerezo ya genocide ariko mu bijyanye n'imyaka akavuga ati murabizi bya 59 bati 59 bati mushaka kusubiza muri 59 ukumva umwaka igihe cy'umwaka 59 ubaye umwaka ugarukaho kenshi ariko mu buryo buri bwiza bwo kuvuga amateka 59 hari iki muri kote politiki umwami mudahigwa yaratanze ariko ubwami bugikomeza kuko kigira gatatu ndahindurwa yaramusimbuye kuki 59 bafata nk'umwaka urimo ipfundo ry'ibibazo kandi n'ubundi hakirimo umwami yari umwami bimeze bite umwami ni ikibazo cyiza umwami Mutara wa gatatu rudahigwa yatanze itariki 25 z'ukwezi kwa 7 muri 59 atanga ari Bujumbura icyo gihe hitwaga usumbura mu mutwe rero ariko yatanze imitwe ishyushye bimeze nabi usubiye inyuma muri 57 hari harabaye yanyandiko bita manifeste de bahutu yari yaranditswe na Kayibanda na bagenzi be yaroherejwe mu muryango w'abibumbye bagaragaza karengane kagirirwa abahutu mu Rwanda abagaragu b'ibwami nabo ku buryo batanatekereje bari baranditse n'inyandiko ngira ngo n'abagaragu 12 b'ibwami bandika bitandukanye n'abahutu bavuga ko nta naho bahuriye nayo c'était document très maladroit yanditse ku buryo usanga babuze kureba kure urumva ndashaka kuvuga yuko umwami rudahigwa yagiye usumbura bavuga ko yari afite gahunda yo kujya gusaba visa yo kujya muri Amerika usumbura niho hari ambasade y'abanyamerika
yari afite rero gahunda yo kugira ngo ajye gusaba ibyangombwa azajye kuvugira u Rwanda mu muryango w'abibumbye muri Roni mu nama ihaba buri mwaka mu kwezi kwa 9 no kwa 10 icyo bita Assemblée Générale inteko rusange y'umuryango w'abibumbye asabe mu ijambo avuge asabe umuryango w'abibumbye kumukiza babirige aha ngaha abantu bakumva ko twebwe abanyarwanda n'abarundi twari dutandukanye n'abanyekongo abanyekongo yari koloni belge wari umutungo bwite w'ababirige twebwe urwanda burundi twari indagizo indagizo umuryango w'abibumbye waragije ababirige kubera yuko ababirige baraha muri kongo twebwe twahoze ahubwo turi koloni y'abadage abadage batsinzwe mu ntambara ya mbere y'isi yose baturagize ababirige bari muri kongo Tanganyika nayo yari yabadage bagerageza abongereza bari muri Kenya no muri Uganda nuko twabaye indagizo z'umuryango wabibumbye umwami rero yashakaga gufata ijambo ngo rero aza gutanga ku buryo butunguranye umugogo barawuzana Parmehutu rero yari yiteguye ko n'ababiri bafatanije bari biteguye ko umwami adasimburwa n'umwami bari biteguye ko bahita bashyiraho umuprezida bahita baproklama Repubulika abarunari babiri bamba hari imwima aho umugogo w'umwami bawutabarije imwima inyanza ingabo z'ibwami ziraza n'amacumu baravuga ati uwitwa Rukeba na Kayumba Kakayumba yari umwiru Rukeba François yari secrétaire général wa Inare baravuga ati kirazira mu muco wa Kinyarwanda ntabwo umwami atabarizwa batavuze umusimburo ababiri bararebana ari abayo macumu bareba abasekari b'abanyekongo bari bahari ariko ntibari bari baje biteguye kurwana ibyo bintu byakoreye aho ngaho byarabatunguye haba ikintu cyo kujijinganya bate okay ngaho nimutubwire uwo mwamusi umusimbura ninde ntabwo yarazwi kubera yuko Rudahigwa nta mwana yabyaye urumva nta mwana yarabyaye nta muhungu yarafite bati ngaho nimutubwire rero arasimburwa nandi bahamagara umwana w'umusore cyo yari afite imyaka 23 murumuna we witwaga Ndahindurwa Jean Baptiste bati nguye umwana baramuhaguruza umusore muremure cyane bamwuriza kuri podium bamwereka abanyarwanda impundu ziravuga bakoma amashyi berekana umwami abazungu bararebana bati baravuga ati uriya tuzamukura hejo muri mu mutima niko bibwiraga urumva nuko umwami rero umugogo we ubona gutabarizwa hanyuma kigera rima yima mu nduru urabyumva nawe yari n'umujene rwose y'imyaka 23 udafite inararibonye muri politique Rogiste yavuze ko yamusuzuguye cyane umunsi wa mbere amubonye ati nabonye agahungu karekare kamaso manini na marinette manini ubona ko atazi icyo akora atazi uko afata ibyemezo niko yabyanditse mu gitabo cye yanditse muri 88 cyitwa de la féodalité à l'indépendance à la démocratie de la féodalité à la démocratie niko colonel Rogiste yabivuga mu gitabo cye nuko impamvu rero tuvuga ngo impunzi ya 59 nuko urumva hagati y'ukwezi kwa 7 igihe umwami Kigeri yimye kugeza mu kwezi kwa 11 hari uwo mwuka mubi amashyaka akora umwami atemewe abazungu bamusuzugura ibintu nk'ibyo noneho rero ya tariki ya mbere z'ukwa 11 59 Dominique Mbonyumutwa wari mu rwanashyaka ukomeye ya Parmehutu ajya mu misa y'abatagatifu ku munsi w'abatagatifu bose muri paruwasi by'Imana misa irangiye ahura n'insoresore z'abatutsi zimaze zimwumva atukana muri za mitingi zimukubita urushyi biracika yari su shefu kundiza ni hari za Nyabikenke muri ya bisozi birebire by'Imuhanga bigana mu majyaruguru abantu bajya bavuga ngo bamukubita urushyi mu by'Imana rwumvikanira kundiza urumva
bashyira mu munyu bashyira mu munyu rumvikanira kundiza ku buryo hano mfite igitabo kivuga neza cya padiri de brandi karangwa abivugamo neza cyane avuga ko iryo joro mu byukuri mbonye umutwara igitaramo era igitaramo yasubiye iwabo bukeye ku itariki ebyiri zo kwa cumi na kumwe ariko agera aba byacitse sushefu waho bamuteye icyo bita revolisiyo cyatangiye bose agatabona nagashimye cyane natangiye kugisoma ejo sindagifasha hasi cyane si neza cyane nuko noneho ubwo igihugu kiba kiratse urushyi rukubitiwe mu by'Imana rwumvikaniye kundiza marangara yose irashya biva mu marangara biza mu bwana mu kare biva mu bwana mu kare bigera iwacu mu bufundu ubundi mu karere ka Nyamagabe bigera za bunyambiriri nduga yose ihinduka imyotsi baratwika niyo mpamvu impunzi zitangira guhunga zihungira hehe mu misiyoni bose bajya kwa padiri kuri za misiyoni katolika hose niho abantu bose bajyaga abantu bakahubaha icyo gihe mu by'ukuri abantu bagiye mu misiyoni icyo gihe n'abantu abantu bahiciwe kuri za misiyoni wagera kwa padiri ukabura kize urumva niyo mpamvu rero bavuga impunzi za 59 aba mbere batangira guhunga ubwo barambuka bajya Burundi abandi bajya Kongo hanyuma guhera ubwo mbese abasushefu bose b'abatutsi logiste yageze mu Rwanda nyina ku itariki 8 rwarushye barabakubise mbonye umutwe ku itariki ya mbere une semaine après logiste yaraje colonel u Rwanda barushyira mu kintu bita état d'urgence no kuvuga ko mu bihe bidasanzwe igihugu kiyobowe n'abasirikare w'umubirigi n'ingabo ze z'abanyekongo bazitaye ngo ni kamina kuko zari zivuye muri ka militaire y'ikamina muri Katanga ariko we yaraje aturutse Kisangani haza n'abavuye Rumangabo abanyarwanda babitaga ngo ni ba Rumangabo nyine babitaga ba Rumangabo ariko bari abo muri ka militaire ya Rumangabo hari hagana za Rucuru nuko abanyarwanda nta basirikare babaga icyo gihe abanyarwanda kubera yuko mu mategeko mpuzamahanga ububiligi ntibwari bwemerewe gushyiraho ingabo z'abanyarwanda muri za teritwari z'indagizo niyo mpamvu twari dufite abasirikare muri Kongo gusa ariko mu Rwanda no mu Burundi nta basirikare b'abanyarwanda cyangwa abarundi bari bariho nuko abazungu rero baraza bahagarikira icyo bise revolusiyo igihugu cya kumuriro abantu barahunga haza kuza n'igitekerezo cyo kuvuga ngo byiza kwebwe turabona nakabane ko yavugaga turabona rwose abatutsi nakomeza kubana n'abahutu abatutsi bazashira reka turebe ukuntu abatutsi twabashyira mu gice cyabo n'abahutu bagiye mu cyabo nibwo batangiye gahunda yo kubimurira inyamata abandi babimuriye irukumbere mu Gisaka hari igitekerezo cy'uko uburasirazuba bw'u Rwanda ahantu h'ubworozi umutara aho ngaho mu cyanya hakurya za Rwamagana hakurya za ku muyumbu n'ahari hose hari hataraturwa hari muri peyizana zikivuka niho hari yagenewe abatutsi muri gahunda ababirigi bari bafite mu mutwe n'akayibanda ngo kuko inkambi za mbere z'inyamata zabaye abantu ba mbere bageze inyamata n'abirukanwa mu Ruhengeri abanyaruhengeri bavuye muri paruwasi ya Rwaza na paruwasi ya Janja nibo baje ba mbere nibo bageze inyamata mu kwezi kwa 11 muri 59 bahunga abandi biwacu mu bufundo abo mu bwana mu kare abo muri mu marangara bagiye bahabasanga nyuma muri 61 abandi bajya irukumbere niyo mpamvu bavuga impuza 59 ariko mu by'ukuri intambara hagati ya 59 na 63 ntabwo yahagaze ahubwo araho nahoze nsomye muri kitabo nababwiraga ko muri 61 hapfuye abantu benshi kurusha abapfuye muri 59 muri 61 cyane cyane nyuma ya cya kindi bise ku detaye y'igitaramo yo ku itariki 28 z'ukwezi kwa mbere muri 61 hanyuma rero buriya twavuga yuko hari ibice bitatu by'impunzi mu banyarwanda mu by'ukuri hari za 59 hari za 63 hari neza 73
mbese kuva parlementu yagira ku butegetsi yanatangira muri 59 kugeza muri 73 cyabaye igihe cy'ubuhunzi bugenda busumba sombana ariko amatariki makuru nayo ngayo ni 59 60 63 kuri noheri y'amaraso mu bufundo na 73 byabaye amashuri yisumbuye na kaminuza no mu bakozi ba leta nabikorera igihe Habyarimana yarimo ashaka ko ateguruka kuroka kayibanda nizo vague eshatu navuga 59 63 na 73 ahano ruvuze kuri iyo gahunda avuga ngo abatutsi kayibanda n'ababiligi bavuga bati turabona bashobora kuzashira bicwa cyangwa se kubera nyine iyo sirikwi iyo nkundura yo kubamerera nabi tukavuga ko mu Bugesera babajyanyeyo kubera iyo mpamvu nziza cyangwa harimo na n'indi mpamvu nyuma muri cyakintu kigarukaho kenshi cyuko bajyanwe muri condition mbi kugira ngo no gupfa bapfi cyangwa se ubuzima bubi bamerere nabi byari neza gusa cyangwa yari neza ahubwo ihisha ikintu mu mwaka w'igihumbi kimwe 1948 igihumbi kimwe 1948 habayeho icyo bise plan décennal de développement socio-économique du Rwanda Burundi ni igitabo no kuvuga gahunda y'iterambere mu by'ubukungu n'imibereho y'abaturage y'imyaka 10 plan décennal de développement économique du Rwanda Burundi entre parenthèses bakandikamo 1949-1958 ukuvuga kuva umwaka wa 1949 kugeza umwaka wa 1958 muri icyo gitabo kirahari no muri biblioteke ya kaminuza y'u Rwanda cyaboneka cyangwa n'ahandi byari bisanzwe biteganyijwe yuko intara zidatuwe cyane bazazimuriramo abanyarwanda baturutse aho abandi batuye cyane hariho gahunda yo kuzimura abanyarwanda bose batarebye amoko baba bahutu baba batutsi bo mu ruhengeri hasanzwe hari abantu benshi cyane bo mu marangara bo muri za save hari abantu bafitse bavuga ngo bazabimurire ahatuwe hari densité nkeya muri za kibungo muri za bugesera mu cyanya mu mutara byari bisanzwe muri 48 ahubwo intambara 59 yabaye ibyo bintu bitarashyirwa mu bikorwa ariko bateganyaga yuko mbere yo kujyana abantu bazabanza kuhageza amazi bazabanza no gutera umutitsetse hari isazi yatitse agatera kubanza kwica sitse bakabona gushyira abantu kuhajyana abatutsi byabaye ibintu bije ku buryo butunguranye bati ni mu bajyane hariye n'ubundi hari abantu bakeya iby'amazi no kurwanya sese bizabiza hanyuma ariko ntabwo nashinja yuko babajyanye yo kugira ngo bajye gupfirayo aho gahunda yari isanzweho ariko ntabwo yashyizwe mu bikorwa kubera impamvu nyinshi zo kubura amafaranga n'ibyo niyo instabilité politique yari ihari rudahigwa tumvikana n'ababirigi ababirigi babona ko bagiye kugenda badashaka kubishyiramo amafaranga ariko gahunda y'iterambere y'imyaka 10 yarabiteganyaga k'abanyarwanda ko bazatunganya ubugesera bagatunganya n'igisaka gisaka migongo kirabita nyuma kuri Repubulika ya mbere baje kubyita OBM Organisation Bugesera Mayaga Organisation Bugesera Mayaga urumva harimo n'amayaga yo muri Gitarama hariya za zamuyira naho hari hakiri isaze hari malaria yari projet imwe de développement no mu Burundi rero no mu Burundi byari bihari ahitwa mukumoso mukumoso ni ngugira ngo ni mu ntara ya Rutana ubu ngubu ahitwa aho mucankuzo haje kuba impunzi z'abanyarwanda imushiha naho hari abantu hari ubucucike bukeya bashakaga kuzateza imbere niyo mpamvu rero impunzi zije ntahandi hari hasigaye naho bagiye babashyira naho hari abantu ntabwo nashinja ngo parlementi yabajyanye ngo bapfe ahubwo bahabajyanye ngo babikize babikize ariko ubundi gahunda ari isanzwe yo kuzateza imbere muri iyo myaka itatu iri sibre warukomojeho y'ubuhunzi ya 59 63 mu ndirimbo y'umuryango FPR Inkotanyi harimo igice kivuga ngo turwanye twese igitero ubuhunzi
bivuze ko no mu mpamvu zo kubohora Rwanda hari mu rwose ko nabo banze ubuhunzi dupfe nk'abatagira gakondo dutatane nk'abatagira dukomoka kandi igihugu duturanye tukireba naho hari imiryo shyaka ngo dutahe iwacu tubifitiye uburenganzira reka tubiharanire mwe mwahungiye hehe byagenze bite reka dufate izo ngorane zo mu buhunzi wenda birezima mu gihe gitoya cyangwa se urabereye kubigenza mwahungiye hehe ibyago mwagire mu buhunzi yewe nahunze bwa mbere afite imyaka 5 mu mwaka w'igihumbi 1961 mviwacu muri paruwasi ya Cyanika mpungira ibutare ubwana mukari ndabyibuka rwose nari umwana muto mfite imyaka 5 twabaga hariya hari gereza ya Karubanda narahabaye mbana n'umuryango wa marume wari umwarimu ibutare ndahaba aho ngaho hanyuma Roma ntabwo nari naje genyine naje muri famiye kwa marume niho bacu bari banyohereje ugenda ugenda ibutare kubera ko ibutare hari hari amahoro pari raporo ku gikongo mu mateka y'izo prefecture uko ari ebyiri bisanzwe bizwi ko abanyagikongo bahungiraga ibutare wambukaga mwongo kaburakize ubu nangiye rero banyohereje Astrida ndagenda aho ngaho ndabyuka rwose ndi umwana muto urabyumva nawe imyaka 5 mbona ba muri gereza bazana abantu bambaye imyenda y'imikara aba hari umuzungu witwaga Segatembera ndamwibuka ubakishaga narabyanditse mu gitabo cyanjye kigiye kuzasohoka mu minsi iri imbere niho mbivuga ku buryo burambuye nuko ngira ngo nahamaze nk'umwaka ngiye kubona mbona abashubije wacu nsubira mu bufundo ndagenda nongera guhunga muri 73 ko nari mukuru nigaga mu mashuri yisumbuye nyamasheke muri 73 noneho mpunga mva hehe mpunga mva mu ishuri rya secondaire nigagamo mpungira hehe mpungira ku mupadiri inshuti yanjye witwaga nyakwigendera Padre Fredy Nitegeka wari muri paruwasi Nyange reba nawe kuva urwo rugendo rwo kuva Inyange kuva Nyamasheke n'amaguru ukazagenda ukagera Inyange n'amaguru genda uraraguza mu giturage nibirebire ntabwo twabivamo sinabisubiramo hanyuma Inyange rero naho mbona nahamaze igihe nahageze nsanga huzuye impunzi kubera ko icyo gihe mu cyahoze cyitwa komine Kivumu hari habaye intambara bari bisha abantu kwa padre aho ngaho nasanze abantu barenga igihumbi bahahungiye mama ari byumweru bibiri nza kumva yuko iwacu ku gikongoro iwacu mu giturage nta ntambara hageze nuko ndatasubira iwacu ku gikongoro ariko nkabona ko nta future afite ntiga naravuye mu ishuri nibwo ntangiye gushakisha amayira yo kugira ngo ngere i Burundi shakisha inzira ku mayaga abandi bacaga ndazibura mbura inzira pe umupaka wo ku mayaga wari urinzwe cyane icyo gihe hari mu rugomestre umwe witwaga Atanazi Nzaramba yari rugomestre wa komine Muyira yego komine Muyira cyangwa Ntyazo ubya muri komine Ntyazi rokura we rero ntacyo byari mubwiye abashaka guhunga mu gemorika bahunge bagiye babaha amafaranga kwambuka mu bwato bwari amafaranga 1000 kwambuka ahantu abantu basanzwe batanga ibiceri 2-5-10 ashyiraho 1000 igihumbi cy'icyo gihe ari menshi icupa rya byeri ryaguraga 33 icupa rimwe rya primus igihumbi cyari amakazi 2.5 n'ubukwe bwose umuntu umwe ahantu ugendamo bwa ati 5 ukabugeze hakurya ashyiraho 1000 afite ukuntu nawe burya bamuzaniraga abasare bamuzaniraga bakabatwara ariko nyine ndagenda n'abasirikare bakahacunga bamwe bakabafata bakabagarura Inyanza nza kubona ko bitari bukunde kubona inzira hari umugabo data wacu wari wamperekeje turagenda turara ku mugabo w'inshuti ye w'umuhutu ahantu hitwa icyaratsi umuhutu witwa Kabuki ndabyibuka turarayo ariko baza gusanga tutari bubona inzira nuko tuzi inzira nisubirira iwacu ntangira gushakisha inzira hehe reba kuva Inyamashekesha nako kuva ibufundo mu cyanika subira Inyange
Rubengera, Gisenyi, Goma, Bukavu, Bujumbura. Ndazunguruka ikivugo cy'urugendo urugendo rwose ngaruka Bujumbura. Nibwo bwa kabiri nahunze muri 2023. None urumva nabayeyo naje gutahuka igihugu kimaze kuboneka nyuma ya Jenoside nibwo nagarutse mu Rwanda. Irengo na gatatu urumva kugeza muri 1994 n'imyaka 21 y'ubuhunzi. Ariko navuga yuko mu byukuri nageze mu Rwanda kuko sinahise nza muri 1994 cyo gihe nakoraga mu gihugu cya Djibouti Jenoside yabaye ari homba. Natahutse mu Rwanda muri 1996 itariki 18 z'ukwacyenda nibwo nageze ku kibuga cy'indege hano. Nuko akwa kundi papa apfukama gasoma ubutaka naye nashatse gupfukama ngasoma ubutaka bw'u Rwanda ariko nsanga abantu baseka ndifata ariko mu mutima wo kuvuga ko ugarutse ukandagiye mu gihugu cyawe wumva ko uri umunyarwanda hari ahantu bigukora mu mutima warabaye impunzi imyaka ingana gutyo iyo ari ibintu bikomeye cyane bari tariki itibagirana mu mateka yawe ngibyo muri make navuga ko nahunze kabiri nahunze n'umwana afite imyaka 5 nongera guhunga afite 17 muri 1973 aha mbere wahunze wabaye impunzi mu gihugu cyawe mu ntari medaire ni hafi ni nko mu ntari mu gihugu kuva mu gikongo kajya ikajya butare nabije mu kandi nababwambye nasomye kuri byere umugabo twatwicaranye mu modoka banguriye umugati akoza muri byera ramereza soma hano umva birarura ndaye musubiza ari umubirizi ijyanye urumva na umwana w'imyaka 5 tugezanye twa muri nkungu hariya hafi yo kwa makuza ndabyibuka hari imangazini y'umugabo witwaga banoga nabi aho hantu abantu banyumva inyamagabe barahazi hari ya hitwa ngo karambi niho twahagaze agurushupa rya byere akoza mu mugati aramereza umva ntibijyanye umva ntago bijyanye reka ngere i Burundi wahunze wenyine nahunze wenyine ndi umwana w'umusore nta byi mama n'abavandimwe banje yewe nibirebire mama yagumye mu Rwanda ariko ni ngombwa ko mbisobanura data yarafite abagore babiri data yahunganye umugore mukuru muri 1961 ahungira muri Congo mama intambara yaduka mama yarahukaniye kwa sogokuru njyewe nigomerana na mama umugore muto aya mateka yose twari turi kumwe mu Rwanda bigeza muri 1994 mama nibwo bamwishe n'abavandimwe banjye bane mu bana yabyaye batanu njyewe warokotse njyenyine data yaje gutahuka avuye Rucuru aho yabaga muri Congo araza twamushyinguye muri 2004 aho yaratuye hariya mu mudugudu wa Mbugangari ku Gisenyi impore reka mu gitabo biremwo abantu bazabisoma yego impore nayo ngiye kugomoza kuri bwa buzima bw'umujene mu buhungiro wahuye reka mbyite ibyago bikomeye kuko tugiye kuvuga umunsi ku wundi nta munsi mwiza nyirizina twavuga wo mu buhungiro reka tubyite amahirwe wabuze ibyago wagiriye mu buhungiro koko kavuga uti kutagira igihugu biranyije ewe reka nkubwire fulgurance ikintu cya mbere ni inzara ntabwo nzibagirwa kuva tariki 12 z'ukwezi z'ukwezi kwa 2023 tariki 14 z'ukwezi kwa 2023 kugeza ku itariki 21 z'ukwa 2023 umva ni icyumweru du 14/21 juillet muri icyo cyumweru cyose nariye rimwe so kubabeshya nariye rimwe lo 14 ariko kwa 6 nariye kuwa 3 nongera ku wundi wa 6 ku cyumweru no kuwa mbere rya kuwa 3 ndarya kuwa 4 no kuwa 5 rya nongeye kurya kuwa 6/21 bigenze bite rero inkambi barayifunze twabaga ahantu hitwa muri kopiko abaye Bujumbura barahazi kurya kane mu bwiza inkambi rero barayifunga kuri 14 z'ukwezi kwa 7
no kuyifunga byabanje kugorana kuko barazaga katwirukana mu mugende tukaburiyo tujye nta miryango twa dufite muri Bujumbura abafite iyo bayafite bene muri Bujumbura bari bagiye twasigara turi abasore kuko twari abasore bavuye muri za secondaire turi abasore bagera nko kuri 200 bamaze kubona yuko twanze kuhava ikintu bakoze bohereje abapolisi baraza bikorera inkono za muvero zari zihari bazipakira ikamyo aragenda ati karabaye nakundo bose kuko twadusiga tunihahira tugateka urumva nibwo rero tutangiye rwose kuhava umwumva ukabona umuntu aragiye nta kintu avuze ntumenye yagiye nuko nanjye rero nagiye muri HCR ndagenda mvuga famiye yo kwa mama wacu yari mushiha bati tuzagushakira imodoka navuye Bujumbura mu modoka ya HCR donc imodoka ya HCR yanyishyuriye injyana kwa mama wacu imushiha nahageze ku itariki ya 28 n'urugendo rurerure kuko nibeshye nkaviramo mu nzira nkaviramo ahitwa mu Ruyigi kandi batuye mushiha nagiye mvuga ngo batuye mu Kayongozi abadukurikira bahahaze mviramo mu Ruyigi ngo ba mu Kayongozi ngeze mu Kayongozi batemaze imyaka 2 bimutse va mu Kayongozi n'amaguru ni mushiha ngire mushiha kuri 28 z'ukwezi kwa 7 muri 2023 iyo tariki irakomeye sinzayibagirwa 28 zo kwa 7 kuko ni itariki ihurirana n'umunsi wo kwimika umwami Kigeli wa 5 ndahindurwa twabonye yuko mukuru we yatanze kuri 25 undi baza kumutabariza kuri 28 nibwo Kigeli yimitswe nasanze rero impunzi zateguye ikigage umunsi mukuru wo kwibuka iyimikwa ry'umwami Kigeli bari bagifite gatima kubwami umutima wabo mbasanga aho ngaho nigiye wabaye umushyitsi mukuru uwo munsi igihe wabaye umushyitsi mukuru nuko yamushiha ndahaba rero nabaye imyaka 5 narabuze ishuri umwaka wa mbere nawo maze njya mbwira abantu ko nawo maze mpinga amateke ndi igiturage kiraho kubera ko nari narahunze nta cyangombwa kimwe mfite hanyuma wa mupadiri nababwiraga aza kubishakira arabinyoherereza noneho mbona akazi nigisha primaire imyaka 4 ariko nguma nshaka buri gihe ukuntu nasubira mu ishuri kuko urumva nari navuye mu Rwanda ndi muri 5e secondaire nshigaje 2 ngo ndangize ngira Imana aha rero rwose mbona yakanya gushimira abantu babiri babimfashije umugabo witwa Prudent Kayiranga ubu ngubu atuye muri Canada n'undi uri hano Kigali witwa Kagara Corneille abo bantu ko ari babiri bari abarimu kuri NG Ecole Normale des Garçons y'Igitega NG y'Igitega Prudent Kayiranga twari twariganye Nyamasheke ariko yagize Imana abone ishuri imbere yanjye arigararangiza ubwo yari mwarimu muri secondaire ndagenda bimubwira nawe arambwira ati reka nkubareze Kagara ati wamubareza muri Saint Albert Kagara yafite abantu bazira muri Saint Albert bya byango wa padiri yampaye ndabitanga Saint Albert yari ifite ukuntu buri mwaka itanga ibizamini byo guha chance abana bari hanze bashaka kwiga ndagenda ikizamini ndagikora tuyikora turi 6 ngitsinda ndi uwa mbere mpitanjya muri seconde niga seconde la première ndarangiza ni umwanya wo kwibuka na nyakwigendera Kayigi Jean niwe Kagara yagejejeho dossier yambereye prefet des études kuri Saint Albert ariko nyuma twaje no gukorana mu gihugu cya Djibouti aho nagiye muri 1991 namusanzeyo turabana imyaka 5 hanyuma aratahuka ariko yaje kwitaba Imana muri 1996 tariki 28 z'ukwa mbere nuko abo bantu 3 Kagara Kayigi na Kayiranga nibo bafashije gusubira mu ishuri noneho ndiga ntabwo nari mbuze ubwenge aho nize hose bapfa kuvuga havuga Imana bati turamuzi nabaguwa mbere muri primaire hose ugiye imbaza ukabaza bati wa undi baguwa mbere muri Saint Albert nuko navuye ntaragura ishati igihembo cy'umuntu wabaye wa mbere cyari ishati nyakubahwa Charles Murigande udukurikira nawe arabyumva yahamaze iyo myaka yose ataragura ishati ahembwa ishati buri mwaka kubera ko yabaye uwa mbere nanjye nahageze havuye amashati 2 narayafashe yo muri seconde no muri première nuko ndakomezanya muri kaminuza ndiga nza guhagarika nyuma ya lisansi
amahirwe rero wambazaga rero ya kabiri nabuze kubera ko umunyamahanga ndangije lisansi rero ndangije lisansi haba konkuru nigeze kubivuga mu kindi kiganiro natanze ngira ngo ngiha abajene muri JRG haba konkuru yo gukomeza amashuri nyuma ya lisansi memoire nayo imaze kuyidefenda yo kujya kwiga mu ishuri ryitwa IFOD. IFOD bivuga Institut de Formation et de Recherche Démographique. Ikizamini turagikora. Tugikora turi batanu. Dutsinda turi babiri. Njyewe n'umurundi witwaga Manyusi na Cyurutimana. Noneho hageze yuko tugenda hari baro badusaga ya recommendation yo muri Minedic. Njya muri Minedic ndavuga nti murabona ngiyi telegram nabonye bahorezaga Telex. Telex ya felicitation ivuye yaunde umugabo witwa Ameganje ndamwibuka izina nta mubona Ameganje umuyobozi w'icyo kigo yanyarikiye ashimira impapuro za Telex nazishyiraho wa mugabo muri Minedic directeur de cabinet witwaga Thomas Ndikumana. Thomas Ndikumana ati none se ntabwo uri umunyarwanda ahindura umunyarwanda ati rero reka nkubwire ambuka Kanyaru ugende uki Kigali ubwire ministre mutemberezi aguhe recommendation ujye kwiga iya wundi urumva aziko ndi impunzi ariko arambwira ati ambuka Kanyaru kuko recommendation ngo uyugomba kwihabwa n'igihugu ukomokamo ntabwo uri umurundi uri umunyarwanda okay none se urabona nyakubaho urabona ko byashobora kugiye umva rero nkubwira igihe amategeko nayo ntabwo uri umurundi ariko nindangiza nzaza gukorera uburundi nabo bayemo ndi impunzi ngoya ngo bisa abandi bambwira ibibazo byabo umugabo akomeza kunsuzugura kabiri gatatu maze kubona yuko nta chance ngifite ndemera njya ku kazi erezo makari kakiboneka banyohereje kwigisha mu bukeye nuko njye mu bukeye ndagenda nigisha imyaka itandatu mu bukeye uwo mugabo Thomas Ndikumana abantu babaye Burundi baramuzi yari umugabo w'agasuzuguro cyane marerezuma nta kibaho yitabye Imana narayibonye kuri internet ko yitabye Imana nawe yarabaye impunzi s'il vous plaît nawe yitabye Imana yarabaye impunzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndada yakoze coup d'etat yageze ku butegetsi umugabo akora muri ambassade i Washington ahita yidekarara refugie aza kwitaba Imana afite imyaka 58 nguko iyo niyo chance ikomeye yambujije kwiga kubera ko ntagira igihugu umugabo akanturira ngo ningende ngo njye kwa ministre w'u Rwanda wo mu Rwanda abe recommendation njyano muri HCR ngiye muri HCR ngeretse delegi wa HCR yuko yafasha ati wa musore we rwose no kuburangira lisansi shimira Imana tumaze imyaka ibiri dukwishyurira buruse koko muri lisansi baduhaga buruse tumaze imyaka ibiri dukwishyurira buruse none urashaka masters impunzi zo muri Sudani zirashaka ibyo kurya s'il vous plaît nanjye koko ndabyumva ndabireka nuko nongeye kusubira kubona amahirwe yo kwiga ari uko ngarutse mu Rwanda muri 1999 mfite imyaka 43 njya muri Canada nkora masters mvuyeyo ngarutse mu Rwanda sida sarek cooperation n'abasuwedi bayaje bari turashaka abantu tujyana muri doctorat muri human ecology muri environment ndahari njya muri Suwede ndagenda marayo imyaka itandatu ndarangiza PhD muri 2009 nuko ndagaruka nkorera Rwanda rero kugeza ubu ngubu ngibyo wambazaga amahirwe nabuze ayo ngayo nuko kutagira namwe nakubwiye ni ya nzara yo guhunga ni rwa rugendo rw'amaguru rurerure nayo mahirwe yo kudakomeza kwiga nkaza kwiga masters indege imyaka 40 kandi hari mbozo ubwenge no kugendera ku gipapuro cyitwa titre de voyage cyanditsemo valable pour tout pays sauf Rwanda mushi gipapuro wemeye kukijyana mu bihugu byose uretse Rwanda ukagira ngo hari umuntu wisheyo urumva kumva yuko utemerewe
ashize niko niko kubwira ngo tuguhaye umutekano mu bigo byose uretse Rwanda mbyaye nabana barakibaha urabona umwana w'imyaka 2 umwana wanjye wavuye Burundi afite imyaka 3 n'undi afite imyaka 2 bari bafite ibyo byangombwa valable pour tout pays sauf Rwanda byari biteye agahinda kubona ube impunzi n'uwo byakaba impunzi nicyo nagira ngo mvuge rwose ubuhunzi n'ikintu reka nagerishe njanishe naho warugeze ya uvuga ngo sofro Rwanda kuri kwitegeko kumabwiriza yandi Rwanda rwavuze ko oya na amategeko mpuzamahanga agenga umuryango w'abibumbye agenga HCR kiriya kigo mpuzamahanga cyo gufasha impunzi baravuga ngo aho uzagirira ikibazo ho tuzakuvugira uretse mu Rwanda no kuvuga uretse mu yukomokamo n'umunyekongo ufite icyo yipapuro niba ari impunzi y'umunyekongo iba tuvuga muri Kenya bamwandikiramo ko ari valable pour tout pays sauf le Congo ko bantu bose bandikamo ko wakijyana ahantu hose uretse mu yukomokamo n'abona amabwiriza rusange n'amabwiriza rusange y'abantu bose HCR reka tubije kwivugira benshi no gukomazaho gatoya ikintu kitwa mushiha aho hantu Burundi hagarukwaho nk'ahantu hatari heza cyangwa se abanyarwanda b'impunzi bahajyanywe ku bubi nta neza bifuriza nabo harimo ipfundo ryo kujya guhura na souffrance n'akaga k'ubuhunzi mushiha n'akaga cyangwa n'ingorane mu buhunzi hari ikintu iyiziho mushiha inkambi ya mushiha yatangiye mu mwaka w'1965 yakira impunzi zivuye mu dukambi duto duto twari turi hafi umupaka w'u Rwanda amategeko mpuzamahanga agenga impunzi avuga yuko igihugu cyakira impunzi kitemerewe kuzituza kuri kilometero ziri munsi y'ijana na 50 z'umupaka w'igihugu bakomokamo nsubiremo igihugu cyakiri impunzi ntabwo cyemerewe kuzituza kuri kilometero ziri munsi y'ijana na 50 y'umupaka w'igihugu zikomokamo urumva rero ahangaha ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda hari udukambi twinshi ahantu hitwa Murore ahangaha mu marembo kuri kilometero 10 z'umupaka w'u Rwanda 15 hari abanyarwanda ahitwa hirya mu busoni hari inkambi z'abanyarwanda aho hose nta kilometero 100 zihari za ngozi za kayanza bari bahari abanyarwanda wagenda na za kibitoki hose na ahantu hafi umupaka w'u Rwanda ubwo rero u Rwanda rwashakuje rugendera kuri ayo mabwiriza mpuzamahanga rusaba leta y'u Burundi yuko izo mpunzi bazigizayo zikaba hafi y'umupaka kandi rwari rufite koko raison igaragara kubera ko urabona batuburije amahoro inyenzi zaterega ziturutse muri izo nkambi inyenzi zari aho ngaho mu rutabo ahitwa mu rutabo zari Murori zari aho mu marembo zikambuka zigatera kuruhuha leta y'u Rwanda yafata n'icyemezo buriya komine Gashora na komine Ngenda leta y'u Rwanda muri 1935 yafashe icyemezo cyo kwatuza abahutu abakigikuye muri za Ruhengeri mu Bumbogo baje kuba ceinture de sécurité hagati y'impunzi z'inyamata Kanzenze n'u Burundi kugira ngo inyenzi zijye ziburaho zica n'izicamo abaturage babiharagu aho ngaho za Kamabuye abahutu bahatuye bavuye bunyambirire bavuye hehe bahite bazibona mu Rwanda rusaba yuko bazigizayo abanyarwanda nguko mushiha yavutse habaye umukwabo ukomeye cyane mu mijyi yose muri Bujumbura Gitega abajene abantu bose babajyane mushiha bajyane mushiha hari hameze hati hari hanini mushiha hari nka kilometero kare nka 200 ahantu hanini rwose hagutse hakikijwe n'imisozi none hasi akaba nka plateau hashyushye na mayaga ndi nahagereranya na hehe mu Rwanda nahagereranya hari no mu mutara harimo arari icyo gihe
hari n'intare bese hari ameze nko bajye gutuza abantu mukaje mukagira abanyarwanda rero burye bari barahunze abanyarwanda batutsi bahungiye mu Burundi no mu bihugu dukisha muri rusange benshi bakomoka mu misozi miremire bakomoka muri Bufundo muri Nyaruguru bakomoka ahantu hari temperature iri kuri 2018 kubashyira ahantu hari 35 bahafuye ahantu himinyinya hisazi hari malaria bahagiye ubuzima bubi cyane rwose baranapfuye bazize malaria bazize iyo tsitsi yari hari ariko bamaze kuhagera HCR na leta na Fonds Européen de Développement cyangwa Fed zahazanye kampanye ya desinsectisation utudege tugenda dutera imiti sazira irashira ariko bahamereye nabi cyane bazira iki bazira kuba ahantu batamenyereye hashyushye cyane indyo mbi kuri iyo myumbati batya gitaminsi kandi byarabaye n'ahitwa igasenyi gasenyi ni muri plane ya Dolimbo hariya muri Rusizi plane ya Rusizi abanyarwanda barapfa bigera no mu Rwanda aho kayibanda biramushimisha abakura mugira yumva ko hari jambo ugeze kuvuga yuko ngo icyo bashaga barakibonye ashaka kuvuga ko bagiye gupfa bazira malaria no kurya nabi imushiha abantu bahabaye bazi indwara bitaga ngo igisyo ngo ni indwara y'igisyo igisyo bivuze iki mu gifaransa bakita splenomegaly ni indwara yo kubyimba urwagashya bitewe n'iki bitewe n'uko warwaye malaria nyinshi uko rero malaria uyirwaye ntabwo ndi umuganga ariko globule blanc zazenye zirwanya zirwana ku mubiri wawe zipfuye zose zijya cimetière muri irimbi ryazo ni muri rwagashya rukazabyimba kubera yuko rwagiyemo izo globule zapfuye nyinshi iyo ndwara y'igisyo arahabaga urumva hakaba ubuvuzi budafashe ariko abanyarwanda bakirwanaho hakaba ubuvuzi bwa magendu ibinini biva muri Tanzania bagenda bashakisha icyo gihe byari za marara kwine batwara mu mfuka hano hari umugabo twari dufite yoga mu gihondi ni watuvuraga aho ngayo mushiha agenera agafuka ke na serenge agakoza mu rushinge aka mu mazi akoza akagutera urumva hari undi wavuriraga muri Buhoro muri village ya Buhoro zinagereranye ye warasanga nka dispensaire iyo ifunguye abarundi basa n'abafunze amaso ariko ari yo kwirwana kandi byarafashije mu Rwanda naho hari ahantu nawe mfite umuryango munini cyane w'abantu bahunze irukumbere naho bagize ibibazo barwaye ikintu bita gapfura ntabwo twari tuyizi gapfura ni iki mu gifaransa ni diphtherie la diphtherie ni indwara ifatira hano muri pharynx mu mihogo hakaza ibintu by'ibibyimba bitewe n'izo malaria na condition bibamo hari ibintu nasanze irukumbere bakoraga ngo byo guhara ni iki bakinjiza mu intoki umwana bakamuharagatira bya bibyimba biri aha ngaha agacira amaraso mukagira ubwoba ariko akoroherwa ibyo byo guhara rero byose urumva ni ibintu byose bivuye kuri condition climatique mbi bagiye kuba mwo zitandukanye naho bakomoka ariko byaje gushira cyangwa se niba ari umubiri umenyera niba ari iki nasubiyeyo bwa nyuma nabasuye aho bene bacu birukumbere ni muri 88 no 85 naraje ariko se nahageze byari nk'amateka ntabwo bari baki ibyo byagapfura ntabwo byari bikivuwa cyane abantu basaga n'ababitsinze nicyo navuga mushiha rero hari ahantu heza hakaba habi nanone hakaba heza kuki kubera ko ashiseri kamemu ya ntabwo itagize hari amashuri meza cyane bita ecole primaire officielle epo ecole primaire officielle hakaba ubucuruzi bwa magendo bakambukana ibintu muri Tanzania bakazana ibindi abanyamushehe bagura amamodoka
zastute barakira ha bacuruzi bakomeye bafite zastute bafite izo bitago zangeringeri za Chevrolet za kera abacuruzi bakomeye benshi ubu ngo bamaze gusaza bakiriho batake mu Rwanda abandi bitabye imana ariko nti cyo mvuga cyiza cyaho ayo gasanga bafite amafaranga ariko benshi muri bo bakiri mu mazu y'ibyatsi kubera ko badashaka kubaka amazu akomeye kandi atari iwabo nta n'ikize wewe yagura inzu basagaba kuyigura nk'ibujumbura akayigura nk'ibujumbura ati nzaye nayikodesha ni mpava ariko mushi ugasanga afite akazu keza gafite isuku gateguye ariko ibyatsi reka wigize kuvuga ubuze ubwo buzima busa nka bufatika ariko hari aho wigize kuvuga Saint-Albert yeah nabyo reka mbishyire muri biravugwa wenda uragira akantu usobanuraho ngo no muri Congo habaga Saint-Albert donc nanone se tuvanye ibyo bya Congo burya abanyeshuri bahuye urwo rungano ntaburamo ukundi kuntu sa nkwibagiye ibibazo byo hirya mu nkambi ukumva wanahamara n'umunsi harimo ka football harimo cyangwa karere cyangwa se harimo imikino harimo n'utundi tuntu ku buryo wiriza umunsi ukumva harimo akantu ka ambiance muri Saint-Albert c'était comment Saint-Albert rero tumaze kwandika igitabo ubu ngo cyamaze kugera mu Rwanda ngirumva abambere ngira ngo amakopi amaze kubageraho amateka ya Saint-Albert yo muri Congo niyo y'i Burundi Saint-Albert yavukiye Congo ahantu hitwa igatobwe ni muri Sud Kivu hafi ya za Bukavu noneho habaye intambara murere muri 1964 Saint-Albert hungira i Bujumbura iragenda ijyaho iri ubu ngubu mu mazu leta yabatije impunzi abariho zishyira iryo shuri Saint-Albert ifite amateka maremare ntavuga aho tubirangiza ariko niryo shuri ryonyine ryashinzwe n'impunzi ishuri ryashinzwe n'impunzi mu mateka ya HCR nigeze kubisoma yuko ariryo shuri ryonyine ryashinzwe n'impunzi mu mateka ya HCR mwisi Abanyarwanda bagize iyo initiative yo kwishingira ishuri ry'abana babo kandi barishakira n'abarimu mu mpunzi ubwabo bigisha abana babo nuko Saint-Albert twahungutse muri 1994 imaze gutanga diplome zirenga 2000 twese abantu benshi muri bize Saint-Albert ngo mu Rwanda muri administration muri politique mu bikorera turi benshi cyane twize muri Saint-Albert. Ambiance rero yaho yari ambiance nziza cyane y'urukundo iyo gusangira dukeya abantu bagasabana nta politique contre masque abantu batekereza nta politique yakorwa muri Saint-Albert. Kwari ukwiga dukizaho umwete duharanira kuba ba mbere no kubona amanota menshi urumva kubera yuko Saint-Albert byari ishuri privé ribya mwabana babuze amashuri mu mashuri ya leta babuze imyaka amashuri ya leta kubera yuko kuva muri 1973 habaye icyo bise reforme ya Jire Mazubute yari ministre w'uburezi ashyira amanota yihariye ku banyamahanga mbere bitabagaho niba ku barundi bafatiye kuri 50% ndavuga barangije primaire bajye mu secondaire ku banyarwanda bagafatira 60% igihe bongeragaho 10 iba 55 ku murundi umunyarwanda 35 byaje kugira n'ingaruka mbi rero utiyihe abanyarwanda bageraga muri secondaire bakaba abambere umurundi wa mbere akawa 7 batandatu bambere agasanga n'abanyarwanda urabyumva uwa mbere umunyarwanda wa kabiri wa gatatu wa kane kugera mu wa gatanu nko ku wa gatanu tugasanga n'abanyarwanda gusa umurundi wa mbere akaba nka 7 abarimu nabo namuwakiye bakaba ari nk'abanyarwanda batindi bene wabo bahamanuta bitera za greve haba greve zikomeye greve yabaye ingozi haba ingozi hariya mu basalesien kuri Don Bosco bakubita abanyeshuri b'abanyarwanda babahora ko ari aba mbere ngo bene wabo babahamanuta kandi ntago byari byo ntago babahaga ahubwo nuko babaga barabaye les meilleurs aribo bemerewe kuza muri secondaire urumva haba greve mbi barahabiruka nabwo ni 77 bamwe twariganye baje muri Saint-Albert bavuye ingozi haba indi greve mbi muri Athénée de Gitega
naho barabakubita abanyarwanda baravunagura nayo ni India Spain hari navuze y'ibintu ibibaza abanyarwanda bagiye bagira mu kugera ku mu mashuri cyane cyane mashuri yisumbuye ariko ikibazo cyagiye gikemuka bukebuke abanyarwanda bagiye bukebuke biyubaka bagenda biyubakira ama école privée havuze yitwa école libre habaye Saint Vincent twatashye amashuri privée y'abanyarwanda amaze kuba menshi abandi bana b'abanyarwanda bidebruya mu mirimo nyuranye aba mécanicien aba chauffeurs abacuruzi bato bato antuka bari birwanaga uko bashoboye kose ntabwo bari bandagaye wenda tugana aho twasoreza umva ko amatsiko ni menshi ariko turi Rwanda tuzanagaruka reka mbyite akayihayiho cyangwa se ishyaka cyo kuvuga ngo tuzataha mu Rwanda duti wundi amaherezo yacu na yaye buryo abantu bajene wahunze uri mu je numva ahantu hose waparanganye ukinyurira umuntu weze bakuganiriza ku cyiza cyatuma nawe uzongera ukagira uburenganzira bwawe wari kucyakira na yombi ariko reka mfate wenda nko muri fatire muri Central Bureau ndoza kujyana handi kuganira ikibazo ngo mwibaza mutese amaherezo yacu na yaye mwize mubigira urumva abantu wa mutima wo gukunda igihugu wo kwibaza ejo habo barabihorana kuko cyane cyane mu Burundi buriye so kuvuga ko abarundi badufashe nabi ariko uburundi ufite umwihariko ndashaka kuvuga ugereranije n'ibihugu bindi nka Congo yirikwaga Zaire icyo gihe Uganda Tanzania muri Congo washobora kwita umunyekongo bigakunda abantu benshi b'abanyarwanda bugiye bahaga bari bafite carte d'identité pour citoyen rwose kwita umunyekongo ukiga pe ugakomeza kujya muri kaminuza witwa Zairwa muri Uganda naho abanyarwanda bari hinduraga bakita abaganda bagafata n'amazina y'abaganda murabazi batahutse bafite amazina y'abaganda urumva muri Tanzania baranyerere afite ikintu yakoze kidasanzwe muri 1974 yatanze ubwenegihugu abanyarwanda benshi bari bahari babushakaga bahawe icyo bitaga uburayiya bahabwa ubwenegihugu baba batanzaniye mu Burundi micombero yatanze ubwenegihugu muri 1974 nawe ariko buhabwa abantu bake bahabwa abantu bake nabwo bisa naho bitanzwe mu ibanga nyerere we yari yavuze ati bose mubahe ariko ahandi bagendaga kaparika abantu bakeye ku buryo mu Burundi kugira ngo uziyoberanye wiyite umurundi witwa Kayihura cyangwa witwa Kayinamura cyangwa witwa Rutayisire nta Rutayisire wo mu Burundi ubaho urumva nta Rutayisire wo mu Burundi ubaho havuga Imana byakunda kubera ko Imana turayisangiye twese ariko kugira ngo uzabe witwa Manumve rutsinde ntwarane uri umurundi ntabwo bibaho amazina nk'ayo niyo yatumaga abantu badashobora kuba bakwiyoberanya ngo bahinduke bahinduke abarundi byatumye rero abanyarwanda baguma buri gihe bumva ko bafite agatima ko kuzashaka igihugu cyabo n'abana bakomokaho abanyarwanda buriya bagize ishyaka ryo gutaha kuva muri 1931 kugeza muri 1939 igihe cy'inyenzi baburaga buri gihe bavuga ati tuzataha mu nkambi hari akantu kari karateye mu myaka ya mbere 1931 na 1923 igihe cyose baravuga ngo tuzataha watera urutoki bakenda kukwica niho uzaduheza mu mahanga wakubaka inzu y'amatafari bati dore abangane bazatuma tudataha icyo kizu usiba cyubaka uzakijyana bigaca abantege tuzataha ryari se rokenzi zo kwa kangahe oya rokenzi abantu rokenzi bagumaga batashye rokenzi kagira ntibatahe ukavuga ati rokenzi uyu munsi tiro 1er juillet wavuga ati rokenzi juillet tuzataha rokenzi nimutayika barokenzi uti rokenzi yahoragaho ibyo rero byatumye rokenzi ntano yari yaraturutse urumva aho byaturutse bagihunga umwami Kigeli nayo ni arigikomeye bakivugana na nation zine hariho ibintu bya promesse turacyari muri negotiation rwose rukeba yigisha abantu bose bavuga ati tugomba gutaha abantu rwose bafite icyizere
kudeta y'igitarama twazanegaruka ikindi akomenya twarayivuze kudeta y'igitarama buriya yabaye kubera yuko bavuze ngo mwamagaruke nation zinari yemeje ko mwamagaruka parlement ikora kudeta populaire aba burugumesi raturuze cyane no hino baza bakuraho ubwami nation zini iri yenkrina muri kitabo nanone birimo arabisobanura neza no kudeta y'igitarama ko yateguwe n'ukuntu ubwo rero kenze naho yavuye ubwo rero nyine abanyarwanda bageze aho bo akundi bamaze kubona ku byo guhonga bita nako gutahuka bitagikunze nego batangiye gushaka kwirwanaho ariko agatima ko gutaha kagumaho reka mbaho rugero rumwe nabuze hagati ya 1961 na 1969 nyuma ya 1969 nta kindi gitero cy'inyenzi cyongeye horoka mu Rwanda ariko muri 1979 urumva se imyaka 10 niga muri Saint-Albert umwana wiga muri Saint-Albert nyuma yanjye ndamwita umwana kubera ko ndamurutaga nari mfite 23 afite 15 araza arambaza atari kumanwe urareba ugasanga tuzaba impunzi kugeza ryari ati njyamo nutekereza cyane usoma Jeune Afrique ati urabona tuzaba impunzi tukageza ryari cyo gere 1999 hari gihe Zimbabwe yarwaniraga independence Angola yari yarayibonye mu 1975 Mozambique 1975 ikintu cya liberation cyari mu mitima y'abajene bose ni igihe cya Bob Marley Africa aririmba Africa Unite urumva iyo ambiance yo kwishyira hamwe yo guharanira ubwigenge ya liberation yahita kiturimo ndamubwira ntumva rero nkubwira yewe genda abona aho bigeze simbora rwose aho twerekeza atoya tugomba gutaha kiriya gihugu ni icyacu tugomba kuzagisubiramo ntese urabona byagenda bite atoya atubuse navukiye mu buhunzi nzabyara abana babaye impunzi nabo bazabyara abana babaye impunzi igihugu kiriya haruguru ari icyacu dukomokamo nanye natekereza yarakubajije mburi igisubizo pe mburi igisubizo ahubwo ubwo hari muri recreation abandi bana baza batwegera akaba ka groupe k'abana bagira nko kuri batanu dutangira kubivuga cyane baba barasonye nuko turagenda ikintu rero kinshimisha nko kubwira n'abatwumva muri iki kiganiro rwose mbabwire ko byashimishije cyane uwo musore wabimbaza kuzuba ari we General Kazura Jean Bosco. Gamu mukuru w'ingabo. Umugabo mukuru w'ingabo. Ni wabimbazaga. Ye nari ndi muri seconde, we ari muri 10e, yari nyuma ya nk'imyaka nk'itatu. Seconde no kuva secondaire. Seconde no kuvuga ngo kwa gatanu wa secondaire, ubushigaje umwe ngo urangize. We rero yari nko mu cyo twakwita 4e secondaire. Nuko. Ni wabimbazaga gutyo tubijyanye impaka. Noneho haza kuvamo igitekerezo. Yewe na mugenzi wanjye Dr. Jean-François Munyakayanza twiganaga kwari mu ishuri rimwe turavuga ariko sha washinga ishyaka dushinga ishyaka rizaducyura turabiganira Munyakayanza dushinga ishyaka da turyita Molinar Mouvement de Libération Nationale du Rwanda ari kurumva byabaye bitekerezo gusa twandika n'amastatu ariko bihereraho ntangaho twagiraga ariko ndakubwira ko bitekerezo byo gutaha byari biturimo muri 1999 ejo bundi rero nicyo navugaga nti jyewe nageze emosiyo cyane ni ukuri pe General Kazura Jean Bosco bamugize chef d'état major général nanjye ndi senateri bamuzana mu nteko kurahira imbere ya nyakubahwa perezida wa repubulika nanjye mpari nahise nibuka ibyo biganiro twagiranye numvise pe nshatse kurira yamarira ya emotion kumubona wa musore wambwira ati tuzataha azamura ukuboko arahira mbona amapete yambaye nanjye nicaye aho ngaho n'abandi badepite n'abasenateri imbere ye numvise mu mutima wanjye avuga nti mana yanjye ndagushimye rwose wabanye natwe imyaka ibaye urumva hari muri 2020 ejo bundi arahira hari hashize imyaka 41
icyo kiganiro kibaye ariko dusohotse ndabimubwira ariko ndabimubwira nti nabuze aho ndigitira rwose nkubonurahira niyuza bya oya yeye nabyibagiwe atari kuzi ko ari byo abandi babaramutwaye baragenda baramutwaye ati tuzavugana ariko rero rwose abatwumva nyambabwire yuko burya nta kwiheba ikintu cyose ni gahunda ukagira umurongo kandi ukabikorera ukagirira gukunda igihugu umutima wo gukunda igihugu ubu ndabwira abakiri bato ndabwira abakiri bato abantu bajya bavuga ngo twavuye kurego twavuye kure ariko icyo twagezeho cyose ni ukubera kudacika intege kugira gahunda kubikorera kwirinda kwiyandarika ukaba umuntu w'intangarugero mu myitwarire mu myifatire ukagira urugero uha bagenzi bawe mungana n'ababyeyi batubyaye aho bari nubwo batakiriho birabashimisha kubona yuko batasize imbwa rwose bana rubyiruko niyo mesaje ngombwa nshaka gusozerezaho icyo nabahaho mesaje mukunda igihugu muharanire ikintu cyose cyaro giteze imbere igihugu cyacu mu rwanya amacakubiri mukunde umuti ndi umunyarwanda mwanga ivangura rya ryo yose mukunda igihugu twa kuzasubira mu buhunzi abana bacu badukomokaho abanyarwanda bari hanze bashaka nabo batahe ubuhunzi burangire mu Rwanda umunyarwanda abe mu gihugu cyose ashake ariko areke kwiyita impunzi kuko ntawe udafite uburenganzira kuri iki gihugu buri wese ashakisha ubuzima ashatse hose afate passport ashaka ariko iki gihugu ni cyacu twese tugifite uburenganzira bumwe murakoze nawe ndeba ahantu nibutse akantu gatoya no kugira ngo duhuze n'iki cyumweru turimo cyo kwibohora ariko ugira ngo abantu baracyagira ngo bivugirwa mu Rwanda ni igipindi nabonye kuri Twitter Tom Ndahiro aka video yashyizeho uyu munsi agarura umuhungu wa Kaboga Felician uwo muhungu wa Kaboga abwira abandi bantu bari mu bihugu byo hanze ati kiriya gipindi bavuga ngo genocide ibyabaye mu Rwanda ntabwo bishyikira genocide ni ubwicanyi ati Rwanda rwabyamamaje nka genocide kugira ngo bitere emosiyo abazi uburemere bwa genocide nyirizina epurta ni umwana ntabwo iyo politiki yayikinnye ni uko gusa akomoka kuri Kaboga wenda wahita utangira kuvuga ngo ingengabitekerezo kwishyiga kuki abantu batumva ko Rwanda ari urwa bose batumva ko ubuhunzi buryana bagasa nk'ahererekanye icyo kintu cya kidasobanutse kimeze nk'umurage mubi oya ikintu cya mbere nasubiza uwo mwana wa Kaboga nuko genocide ntabwo ari FPR ntabwo ari FPR yavuze ko mu Rwanda habaye genocide conclusion ya mbere y'umushakashatsi w'umujije umucamanza w'umu ivoirien umunyamategeko w'umu ivoirien witwa Laurent Denis Segui yari intumwa y'umuryango w'abibumbye yari yoboye izindi ntumwa bagenzi be baje mu Rwanda mu kwezi kwa kane no kwa gatanu muri 1994 mugende muturebere koko ibintu biri mu Rwanda ibyo ari byo arahazunguruka ahantu hose ajya muri koti ya guverinoma ajya muri koti ya FPR arirebera areba imirambo areba ibintu biri mu Rwanda arasoma aragenda atanga raporo ye aravuga ati eh bien yewe ibintu mbonye mu Rwanda ubwo yabitangazaga mu matariki 22 z'ukwezi kwa gatanu 1994 ati ibintu biri mu Rwanda ni genocide yari kirimo yari tararangira abivuze mu muryango w'abivumye cyakurikiyeho nuko Bill Clinton wari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabujije abakozi bo muri administration ya muri White House gukoresha iryo jambo ntabwo Amerika yemeraga yuko ibikorwa mu Rwanda ari genocide kubera ko wemeye yuko ari genocide ugomba gutabara kubera ya principe ya never again yo mu mwaka w'1948 bavuga yuko genocide yari imaze gukorerwa abayahudi nta handi hantu igomba kuzaba
umuryango yomye ntutabari barabihishe pe harabihishe babyita gere civile isubira namo ryamoko iki byose ariko byose banga kugira ngo bajye imbere le responsibility ya kugira ngo batabari uwo musore rero mwene kabuga nabandi bagenzi be bafite ababyeyi bijanditse muri genocide nababwira ko mu byukuri ibyabaye ku babyeyi babo bakwitandukanya nabyo n'ukuri pe bakaza mu Rwanda nta muntu uzakurikirana umwana wa kabuga ngo nokubera ko ari umwana wa kabuga icyaha ni gatozi buri muntu wese azabazwa ibye nkuko bizagenda imbere y'Imana ubutegetsi bw'u Rwanda ubuyobozi dufite ingero ni nyinshi ubuse ni mwara mubona wa muhungu wa umugabo muri FDR ntahunguka umuhungu wa ntahunguka ntiyavuga ati ariko leta y'u Rwanda n'indi hera buruse mushiki wanjye ariga muri Ghana pharmacy undi mukuru wanjye ariga masters muri Korea bose kuri buruse ya leta y'u Rwanda nawe urimo uratera amabuye aho ujishe igisabo urumva ararwanya igihugu kimurerera umugore yaratashye n'abana bari mu Rwanda nawe ari mu mashyamba ngo arimo aratera u Rwanda kusumva atari ubuyobe ejo bundi muri kongere ya FPR ntibatuzaneho ni mwana w'umukobwa ise ni umusirikare mukuru nawe namwibagiwe umusirikare mukuru wo mu ngabo zatsinzwe ejo bundi kuri radio nahoze numva undi wa koloneli Nsenga yumva navuga ukuntu yatahutse akiga kuri buruse y'u Rwanda we na nyina bari mu Rwanda ibyo bavuga ngo ni igipindi se bajye babaza abo ngabo babaza abandi bantu bahungutse bavuye muri Congo bashubijwe ibintu byabo bari mu Rwanda ntawe uzavuga yuko yarenganye kubera abakoze jenoside barahanwa bahungutse n'undi uzi ko yayikoze yahanwaje ariko nta mwana umukomokaho uzaza avuga ngo bazakurikirana kubera ko akomoka ku mwene gipindi simbizi ntabwo rwose namwifuriza ibyabaye ku Batutsi ariko hari ikintu abantu batajya buriya bibuka uzi yuko buriya genocide ni genocide ariko imibare dufite Abatutsi babaga mu Rwanda hagati y'itariki 6/3 z'ukwezi kwa kane n'itariki 6 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'1994 Abatutsi bari aho ngaho muri ayo mezi atatu muri ya mezi 96% barabishe 96% barapfa harokotse 4% 4% iyo niyo genocide abantu bagiye bavuga ngo inkirirahato z'icyo ari cyo urabona iyo bacumbye umutsima bagacuma umutsima w'amasaka cyangwa se imyumbati umutsima ugashya bakabagaburira ukaza gusangamo agafu muri wa mutsima indani katagezweho n'amazi niyo nkirirato Abatutsi barokotse nabona inga kagafu usanga umutsima uri mu rya katagezeho amazi n'inkirirato n'abantu bake cyane aho guta ukavuga ngo nta genocide yabaye koko ndi umukristo ntabwo namwifuriza yuko ibyabaye ku Batutsi nawe byamubaho ngaho fata 96% y'abahutu bari mu Rwanda nabo ubici ese FPR ishaka kwihorera igashaka kwica nk'uko nabo bishe byari kugenda bite ha reka ndikiraho hari hagize ubuyobozi bwiza budashaka gukora iby'abandi bakoze nicyo nshimye Imana cyane twagize deux politiques bareba kure bashaka kubaka u Rwanda badashaka kwihorera iyo umuntu yumvise reka mbari konsorizaho kajyanye no kwibohora turi muri modu yo kwibohora hari uri iminsi mike ya minsi itatu aho ku itariki nyirizina reka tugire akantu ducaho umurongo iyo abantu baganira abakuru cyangwa se televiziyo zitandukanye ibinyamakuru muri rusange umuntu ubasha kuganira avuga we ku giti cye hari uburyo bwinshi asobanura kwibohora kuri we donc kwibohora nka we wanje nara nk'igihugu ujya muri za politike zose zaboshya abanyarwanda mpemere tutsi meme n'abahutu n'abatwa
b'abanyarwanda ariko umuntu yagera ku we ku gitike bati FPR yambohoye iki nari imboshya cyangwa umuryango wanje na mama na data bari umuntu abanje twahe tuboshye gutyi mu buryo butandukanye mu ngero zitandukanye kuri senateri wowe iyo bigeze kuri tariki enye kuba mu Rwanda urabohowe celebration kuri wowe yumvite ibyange biroroshye cyane umuntu wese icyo kibazo wese yakwisubiza nari maze imyaka 21 ndi impunzi nsubira mu gihugu 95 nabonye passport Addis Ababa ndabyina ndasimbuka mu birere nimbaye mu Nyarwanda ubu nari nsanzwe ndi ikintu kitwa icyo ntazi kitwa apatrid urumva umuntu udafite ambassade yirukira mugize ikibazo nari mbonye mu Nyarwanda nari mbaye mu Nyarwanda kubyanje personnellement cyo birumvikana nabandi bose bari barahejwe hanze na leta mbiza ari muri iki gihugu bose kwibohora no gutaha no kuba mu Nyarwanda no kugira uburenganzira ku gihugu cyawe no kugira uburenganzira ku mashuri nkabwo nababwiye natsinze simbashe kujya kwa muri Cameroon kandi nari natsinze kobera ko ndari mu munyamahanga i Burundi ubu mu Rwanda nta hantu na hamwe niyimiriwe nta na hamwe keretse ntujuje ibyo bisabwa niba ari konkuru nakoze nkayitsinda ku myaka afite ntabwo najya mu gisirikare ariko umwana wanjye ufite imyaka 25 26 cyangwa 21 iyo basaba ahifite aragenda ntabwo bazavuga ngo ni umututsi ntabwo bibaho ntabwo bazavuga ngo ni umuhutu ntabwo bibaho mu Rwanda bareba icyo ushoboye abanyarwanda bose baribohoye bibohoye iryo vangura cyane cyane bibohoye ivangura ibintu byari byarisha abanyarwanda byivangura mu kazi no mu mashuri nibyo byishye iki gihugu guhabwa bourse barebera ku manota ubu ngubu ntabwo barebera yuko uvuka mu Ruhengeri ntibarebera yuko uvuka i Butare ngo urumunyanduga ntibarebera yuko uri umuhutu cyangwa uri umututsi barebera ko wujuje ibisabwa ahasigaye ukabihabwa mfite inyero nyinshi yewe nabaye registra muri kaminuza icyari kaminuza nkuru y'u Rwanda nkajya nakira abanyeshuri bavuye tingi bakazi wanjye bikandagira baje kunsaba transcript zabo nkabakira neza tukaganira rwose nibya bindi bavuga ngo ni igipindi cy'inkotanyi ariko ni bivuye ku mutima transcript ni iki transcript ni bulletin na manota yabo babaga barakoreye urumva bavuye tingi barigaga muri kaminuza mbere ya genocide harabaje bavuye tingi bari baragiye bageze nko mu wa gatatu genocide ikaba bakaza guhunga batararangiza baraza abasore babiri baraza ndabakira bambwira ibyo byabo byose bifuza amafagite bigagamo tujya muri archive turabibona amadosiye yabo abakozi barabinzanira ndabireba basanga nibyo byanyungwa byanyi none se murifuza iki murifuza gukomeza cyangwa murifuza kujya gusaba akazi umwe ati genda ashaka gukomeza undi ati jyewe hari ibibazo byinshi mu rugo ndumva ashaka kujya kubanza gusaba akazi gakeya azagaruka nyuma mbakorera ibyo bifuza ushaka gusubira mu ishuri ndamwandikira umwe akurikiraho aratangira ushaka kujya mu kazi mwandikira icyemezo cy'uko twemeza ko yarangije imyaka iyi n'iyi afite ubwo nta urumva no kwemeza ngo yatsinze imyaka ibiri yarageze mu wa gatatu ukamwandikira agasinya akajyana agasaba akazi nyuma twaje kujya duhura naranabyibagiwe ntabyibagiwe gusa muzeyi watugiriye neza nabagiriye neza iki nakoze akazi kanjye urumva niyo transparency dukoreramo n'abanyarwanda ibyabaye byarabaye genocide yarabaye ntabwo twibagirwa uwayikoze n'akazi kazakurikiranwa aho bavuka ku mirenge iwabo niba baragiye bijanika muri genocide gacaca zarakozwe ariko ungezeho nta cyaha afite n'umunyarwanda kimwe n'abandi afite uburenganzira busesuye nibyo rero nanzeho urugero yuko rwose ivangura iryo ryo ryose mu Rwanda ryararangiye ntabwo rikibaho nta kuvuga ngo uri umututsi uri umunyanduga sepa
simbizi ngo uwo mushiru ibyo ntibikibaho niko kwibohora kw'abanyarwanda twese ikibazo kimwe dusigaranye kandi dusangiye twese abanyarwanda mbona kiriho ngubu ariko leta nayitekerezaho ni ikibazo cy'akazi gakeya abana bacu bararangiza bakabura akazi ari benshi impamvu ni uko bafunguriwe amashuri biga ku bwinshi ariko imirimo ni mike ntabwo bose bahita babona imirimo ku buryo bworoshye ariko nanone muri kwako kabura bakabura bose ntabwo kabura abahutu gusa cyangwa abatutsi gusa bakabura bose ibizamini bikorwa kamera ziri hariye nk'iyo yawe irimo ifirima interview bakoze utishiye amanota yaravuga ati ndashaka abandi bankosora bakongera bagakosora bakareba ikopi bagatangaza bemereye gupasa interview dans la transparence ibyo bintu ntabwo bigeze bibaho mu Rwanda iyo bibaho rwose simbizi nyambwira abantu ko FPR burya yavutse kubera ibibazo byinshi cyane Repubulika ya mbere n'iya kabiri byateye abanyarwanda iyo njya mbivuga abantu bakambwira ngo byari gukunda iyo tuvuge Habyarimana akuraho kayibanda akavuga ati indangamuntu nkuye mu bwoko abanyarwanda bari hanze bashaka gutaha nibatake akareka kuvuga ngo ni ikirahure cyuzuye amazi ngo tugiyemo ubuse turi muri 2021 ubuse u Rwanda rwari rwuzura ubuse umujyi wa Kigali barabarira miliyoni zigira nko kuri ebyiri z'abantu ubuse mu myaka itanu zahirimo miliyoni eshanu hari uzahari undi se no ntabwo aho umwaga utari uruhu rw'urukwavu rwisasira batanu rwose ntituzapfa ubusa iki gihugu ntabwo kizuzura cyuzuye kandi umuntu yajyana umutima mwiza akajya hahira hanze ashora imari mu Rwanda akamenya ko ari iwabo uri muri Amerika akagoma muri Amerika akajya dusubura agasubira muri Amerika aho umuntu ashatse abonye ubuzima bwiza akabona akitegurira pansiyo mu Rwanda yamara kugera ku gihe cy'izabukuru hakaza muri ya nzu nziza yubatse hano I Kigali agasazira hamwe n'abana be bakaba hanze nguko kwibohora no gukuraho ironda koko no gukuraho ironda karere no gukuraho gutonesha no gukorera mu mucyo no guha amahirwe angana abanyarwanda ku byiza by'u Rwanda bike bihari abantu bakabisangira nta ucuza undi mu kiganiro najyanye na Honorable Abdelkarim yavuze kumwihariko cyangwa se kundagaciro z'inkotanyi kandi inkotanyi tuvugiye bari abarwanye mu ishyamba kiriya gihe cyose niyo tugafatira imyaka ine rugamba guhera muri 90 tariki ya mbere z'ukwa 10 kugeza 94 kuri tariki yo kwibohora reka mariho mpinira kuriya kwihangana uriya muhati urebye ingano y'uko abasirikare b'inkotanyi banganaga na kondisiyo bakoreyemo zibe irihe somo ku bajene bari kubyiruka kakanya kuri inkotanyi zakoze ibitangaza abazandika amateka y'urugamba amateka ya gisirikare mu isi bagomba kuzagenera FPR inkotanyi chapitre nini ndavuga mu isi ute kubera iki habayeho mu isi rebellion zitandukanye mu bihugu bitandukanye vuga mu Bushinwa vuga ba Che Guevara vuga muri Cuba nyine vuge za Frelimo zivuge za ANC ibiki vuge za MPR na za UNITA ariko umwihariko wa FPR nuko yarwanye urugamba irwanira ukuri irwanira uburenganzira bw'abanyarwanda irwana n'ingabo zishyigikiwe n'abaturage badashyigikiye FPR ariko igatsinda Mao Tse-tung yigeze kuvuga yuko kugira ngo umurobera azatsinde agomba kwinjira mu baturage
akabana nabo nkuko ifi iba mu mazi. Ngwiyo adashoboye kubana n'abaturage nkuko ifi iba mu mazi ntatsinda urugamba. Urumva icyo nshaka kuvuga? Ngo il doit se sentir à l'aise comme un poisson dans l'eau. Inkotanyi zakoze le contraire. Zarwanye muri byumba ariko zirwana abaturage bazivugiriza induru. Ntabwo ari ibanga ngo turandike amateka. Bazivugiriza ngo ngutwo ngo duciye ngo. Byari bigoye kuko abaturage batumvaga icyo zirwanira. Propagande ya RTRM, propagande ya Radio Rwanda yabangishaga bavuga ngo bagiye kugarura ingoma ya cyami, bagiye kubasubiza ku buhake, bagiye kubasubiza kuri shiku, bagiye kubambura ibyiza bya revolusiyo. Si koko nyuma y'imyaka 27 wa mwami ari hehe, bwa buhake buri hehe, ya shiku iri hehe, cya kiboko kiri hehe? Ubu tuvugishije ukuri abaturage bari batuye mu Rwanda mbere ya 1994 ndavuga aho bitaga abahutu bari babayeho neza kurusha uko babayeho ubu ngubu. Bari babayeho neza. Nicyo nshaka kuvuga. Abaturage barabeshywaga, babeshywa n'abayobozi bo batashaka kuva ku myanya bari bariho kubera ko babonaga yuko bariya barimo barwanya bashaka gukura iyo sisiteme bababangamiye bazabatwara iyo myanya. Baravuye Inkotanyi zarize muzizi buraye zifite za PhD zifite ngo wowe ngo zaba ukiri mu kazi muze zatashye. Abakoraga imirimo ya leta abari mu myanya itandukanye muri politika niho bumva ko babangamiwe. Umuturage wahingaga amateke nubwo aracyayahinga ntawamubujiriraho amwambuye isambuye ntawambuwe umutungo we. Umucuruzi wicururizaga ntuba cyacuruza. Urumva ibyo rero nuko FPR yabirenzeho njya mvuga agiye mu by'ukuri ko habaye Imana. Imana ntabwo nayibagirwa ndi umukristu wemera ariko ibyo FPR yakoze njye njya mvuga ko Inkotanyi zabaye ukuboko kw'Imana mu bintu byagezeho kuko ntabwo wasobanura ibyo zagezeho n'ukuntu bari bake barwana ingabo nyinshi zibarusha ibikoresho kandi zishyigikiwe n'abaturage ariko zigatsindwa zikambuka umupaka zikagenda zinidodomba zivuga ngo gukubitwa n'utwana. Abasirikare bavuga kuko Inkotanyi bari benshi bari muri bo bari munsi y'imyaka 30 abo kwa Habyarimana benshi bari bakuze. Inkotanyi barenga 2003 bari hagati y'imyaka 18 tuvuge na 25 abari bakuze bari ngo gukubitwa n'utwana koko. Ubwo nibyo baga bavuga mu kabari bageze i Kigali bavuga ibyabayeho mu Mutara ngo wabonye sha ziriya nk'uko zitwirukankana ubwana bungana kuriya nkumva bafite ikimwaro. Donc nagira ngo muri make mbabwire ko indangagaciro za FPR ni izo ngizo z'umuhate zo kurwanira ukuri zo kudacika intege zo guhora buri gihe ugendera ku murongo ukagira discipline. Abandi baburaga byeri bakakujya ku rugamba kubera ko batabahaye byeri. Buri musirikare afite icupa rya byeri rya buri munsi. Abandi ntabyo bagiraga yagenderaga utugori mu mufuka tuguhekenya. Barababaye bikomeye cyane. Uriya sinjye mbona agiye ikintu umuntu yashimira umubabaro ubuduhera imisomo abajene. Hari igihe umuntu ajya nko gushinga ka business afunguye nk'akantu wenda Nyamagabe cyangwa se Kimisagara kahomba karira nyamara hari umuhate hari abantu icyo kintu kimeze nko kudatezuka haba mu mvura haba mu ki kubona bakagira success. Uriya rero ni mu bintu byose si ku rugamba gusa no mu buzima busanzwe ugomba kugira ngira ngo ni cya gitabo bajya bavuga ubuzima bufite intego. Ugomba I think it was in English, life for purpose. Ni ukuvuga
ugomba kubaho ufite icyo ugamije ugaca mu nzira zizitanye zigoranye mu mahwa ariko ukavuga uti nzakigeraho tu ntuceke intege washeke intege ukagisha inama ariko ukaguma uca mu nzira zinyuranye kugira ngo urebe ku cya kintu uzakigeraho ntabwo ari ukugira igitangaza ariko nanjye ya myaka ine namaze nigisha muri primaire amashuri mbonera yavuyemo c'est fini fini nari mfite imyaka itanu ya secondaire nako ine yuzuye secondaire nari guhita ninywera kanyanga imushe bacuza kanyanga nari guhita ninywera kanyanga n'igitaragwe nkirongorera ngahenga amateke bikarangiriraho kagura igare nari guhita ndifite ariko narebaga kure navuga ni koko nabaga uwa mbere mu ishuri amashuri nyazagarukira ahangaha mu kiruhuko abanyeshuri bo kuri Senateri bere bimushiha banzaniraga amakayi yabo n'ibitabo yewe ndi umwarimu ndi muri vakanze nkicara munsi y'igiti cy'umwembe cyari imbere y'inzu iwacu nkicara mu mwembe ngasubira muri ma equation du second degré no trinome du second degré hasubira muri physique na chimie nkasoma literature sinibagirwe ngumana icyizere yuko amaherezo imana izaca icyanzu abajene rero namwe nababwiraga yuko utangiye business ntoya ukabona harimo haraza ibibazo wiceke intege wikwiheba ngo wishore mu biyobyabwenge cyangwa urakarire abo bona bameze neza ntaje baba bakwibye nabo baba babikoreye hari ikintu cyo kugira ishyari ishyari ribi ishyari ryiza ntiribaho bya nyamvuga ko ishyari ryiza baryita ishyaka ukagira ishyaka ukavuga uti nanjye ikintu gikunze noroye inkwavu ndabona bitagenza reka norore inkoko ubworozi buhoraniye reka mpinge urutoki n'urugero niba ufite isambu urumva shakisha ubuzima wizere ahasigaye kandi wiragize imana njyewe nongere mbivuge ndemera ndi umukristo ugira ubuzima ugira indangagaciro ugira uko witwara imana ni ukuri pe yose nizaguha umugisha ukagira ku cyo wifuza zimpanuro uduhaye reka kuko abazumvise zice mu gutwi kumwe zijyemo imbere mu bwonko mu mutima zibe iza buri munsi ziturange mu migirire rwose tubitore umugendo inama nk'izi nzima duhawe n'uyu mubyeyi zinasanzwe mu gihugu duhabwa n'abayobozi n'ababyeyi aho tuvuka ni inama nzima zizatuma kuko uru Rwanda rutazima natwe turi bazima turagushimiye mubyeyi Havugimana murakoze cyane